ये बच्चा हो गया गदरे का गजरे चुन। Nkajya njya kumukingiza kwa muganga ababyeyi bakanyinuba ngo jyewe uyu mwana nsaka namuha ibere ngo namuta muri wese ngo ngubwo nyine nkavuga nta muntu uta igikanuye uyu munsi reka twerekeze mu karere ka Gisagara ni mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda atuye umwana muto w'umukobwa witwa Epifania wavukanye ubumuga budasanzwe bw'ingingo ubwo twagiraga mu gace uyu muryango utuyemo imvura yari nyinshi cyane ntaho kunyura hahari kugeza ubwo twafataga umwanzuro wo gukora icyatugenzaga uko byari bimeze kose ushobora kwibaza uti uyu mwana w'umukobwa abayeho ate byamugendekeye gute ari kumwe n'umubyeyi we batuganirije birambuye yabyutse mu gitondo sinakubyaje ngo njye guhinga musige mu nzu kuko bamunzize ntabwo bakigiyeyo siga mu byukije nubwo nakagaragaza intege nke tuntu twese dukoraga nk'uko abantu babivuga ntabwo napfuye nyine nk'uko babivuga kuko agiye njya ku ishuri ugasanga abandi bana nyine mu nzira ugasanga barambwiye ngo ngudire wa muntu nanutse ngo aragiye nkabihorera nk'igendera nko ku ishuri ari igihe mwarimu nyine atubwira ngo tujye muri gurupe nkicara na njyenyine abandi bakwitaje cyangwa ni wowe uba wanyitaje bakabikwereka bakakwerurira bakubwira ko cyangwa ubona ari ukubera iki ubona ari iki kibibatera nyine ni uko ntameze n'abandi bikunze kubaho cyane ntabwo ari cyane naba hano mu baturanyi cyangwa se uretse ibyo ku ishuri mu baturanyi n'ahandi hantu unyura cyangwa se ugenda biba bimeze gute niyo mbaca aho ngo dore ko agakecuru iyo babivuze gutyo ubyakira gute wowe ndabihorera hanyuma ubundi uburwayi ufite wumva umeze gute muri wowe uba wumva bimeze gute numva nyine ntameze neza ugira uburibwe aya nta buribwe ugira ariko hari uburyo wumva bikubangamiye mu buzima wumva ubangamirwa gute wumva biremereye wumva uremerewe cyane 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 hehe mu mugongo no mu gatuza nta bundi burwayi bundi wenda bwaba bwarashamikiyeho wiga mu wa kangahe uriga wa gatatu segonderi ujya ubitsinda mu ishuri ndagerageza nk'ubushize wabonye nk'amanota angahe mirongo itanu n'atandatu uri kwitegura no kwerekeza ikizamini cya leta mu minsi iri imbere urumva uri tayari witeguye neza uzagitsinda ujya wumva wenda nuramukurangije nk'amasomo yawe wumva uteganya kuzaba iki wumva wifuza kuzaba iki umuganga ushobora kuba umuganga icyo wahisemo ubuganga kubera nabikunze nabikunze wumva wavura nk'iki cyane by'umwihariko uburwayi bwo mu mutwe uburwayi bwo mu mutwe hari impamvu idasanzwe tuba ikunda kubavura ubwo burwayi niko byakujemo hanyuma Tiffany hari abantu benshi badukurikiye muri aka kanya ntibe byifuzo wabagezaho byawe bikuri ku mutima
Nibiki. Nibiki. Ibyifuzo byawe biri ku mutima. Nyine. Nyine nzacu. Haragoye urugero mu rugendo kwikuva hano kugera ku ishuri. Nkagenda igihe kinini. Ni kure aho wiga. Ikindi inzu yacu nayo ntabwo imeze neza. Asaba nyine abagira neza ku buryo watwubakira nk'indi nzu. Nkurikije ukuntu ndi kwiga hari igihe nyine ndabona ntazarangiza kubera ubushobozi buteye. Icyifuzo nyine ni uko badufasha bakaba batwubakira indi nzu, ikindi ku buryo bafasha nkaba nakomeza kwiga. Iyo nitwa Miburo Beata, imyaka 39, nkaba ndi umupfakazi uwo twari twashakanye yitabye Imana. Ubwo ngubwo nyine mwana yaje kuvuka ameze nk'aho ari muzima, ariko nyine namugaye amaboko n'amaguru. Icyo nafite mu gatuza ntabwo cyabonekaga, n'umugongo ntabwo cyabonekaga. Noneho ubwo ngubwo nyine umwana murekera uko nguko, nkajya njya kumukingiza kwa muganga, ababyeyi bakanyinuba ngo jyewe uyu mwana nsaga ngo namuhe ibere, ngo namuta muri wese. Ubwo ngubwo nyine nkavuga nti nta muntu uta igikanuye. Ubwo nyine navuga nti Imana yamumpaye, nzamurira uko nguko, nimujyana naho n'ubundi nyine nzahakomeza uko nguko. Ubwo nyine ngumaho, umwana ageze umwaka atangiye kwiga nyine gukambakamba, akajya akambakambisha utu ngutu n'utu ngutu. Noneho intoki nyine ntabwo zarambukaga, ubundi hahinukaga urunguru, izi n'izi utu ngutu twose dufumbashemo hano gutyo. Noneho nkazinye afata ikibiriti kikintu kivamo imyambi, nkafunda udutoki bukeya nkazisagamo cya kibiriti, ubundi nkafata udushumi nkahambira. Noneho ubwo ngubwo naje kubona gutya, mbona hano hatangiye kuza utuntu tumeze nk'udukovu tw'udusebe, mvuga nti hoya, ibi ngibi ntabwo ukora, ntabwo ari byiza, reka mbyihorere, Imana izamukiza, nitamukiza kandi nzabyihorere. Noneho najya kuryama nkafata twa tuguru twiwe nkatuzingira hano maguru yanjye gutya, nyine ari uruhinja kugira ngo nzarebe ko turambuka. Umwana mukomeza uko ngiye kubona, mbona umwana guhaguruka biranze burundu. Naho umwana ahangaha harahindutse, haza no mu kirenge no ku mavi, haza no mu kirenge. Ndatuza umwana ngiye kubona funze imyaka 5, sinzi umuntu w'umugira neza, ubu ngubu ari kureba mu masera. Yaraje nyine amusanga hano ku mbuga, aramubwira ngo haguruka ngo ugende, ngo nuhaguruka ngo ukagenda ngo ndaguha amafaranga ujye kugura bombo. Umwana atereka da, njye ntabwo nabishobora. Umwana ahabwira uwo masera ati wowe, ati manuka, ariko ubu ngubu atabyumva, ati manuka nugira hano hepfo, hepfo hano hepfo y'umurima hari urubingo, ubundi yibetamo aricara. Noneho uyu ngombwa ati haguruka baraguha amafaranga ujye kugura bombo. Umwana yarahagurutse, mbonye atambutse intambwe ebyiri, wa mukobwa baramubona ahita ahaguruka aramuzana aya mafaranga, ahise ahera ubwo ngubwo agenda. Ubwo nyine ahise ahera ubwo ngubwo agenda, yatambuka intambwe ebyiri akananirwa akicara. Ngo nabonye nibura avuye hano ageze hano ku muhanda, nizo mvuga ntibi ntabwo ari byo. Namushakiye ikayi n'ikaramu amujyana ku ishuri. Ahantu rero biga haraterera. Ubwo umwana yagera ku ishuri abana bakamureba bakamubakaho uruziga, ahubwo bakanamukubita. Umwana hagera saa sita avuga ati umwana ashaka kurya kandi ari bumanuke ntabishobora. Niba ndi ku kiraka navagamo saa tanu n'igice nkahita nzamuka nkagenda nkamuhika nkamumanura akarya, bwacya kongera agasubirayo. Igihe yajyanaga ikigoroba
nabwo nkavuga ati ntago bikunda nkongera nkamuzamura kagenda kiga nyine hashira nkagira nka saa 9:40 umwana nkazamuka bakamuma nkamutahana imvura yagwa nkazaga nibaze subu umwana kubana nkanyerera ndamuheka semuvuna ntariko ndihangana ndajyayo umwana nyine nkagenda nkamuheka nkamumanukana hari n'igihe namubwira ngo atijyane amaze kumenyera abana bakabutira mu nzira none nagiye mbwira umubyeyi w'umwana ati jyewe yongeye kumvitira umwana tuzaserera kuko ntabwo ari njye watumye amera uko nguko kugira ngo nawe umere uko ntabwo nta kintu wahaye imana kanyine ababyeyi bakihaniza abana mwana ariga agiye kubona amageza ngize mu wa kabiri akabiri barambwira ati none se umwana tumwimure kubera ko nabonaga nta ntege no kandi umwana ni mwihoreye umwana bakamureka bakanga kumwimura turabasha kwigenza wenyine bakakumwimura noneho bamwimuye ndumva yarahasibiye imwe imyaka ibiri yabaga uwa mbere noneho ndababwira ati umwana noneho nimumwimure noneho atangira arimuka ntabwo ngiye gusibira ubwo aragiye kuri perime hari haruguru nyine kuri esi binsaba gushaka iniforome bikansaba gushaka amakayi kandi amakayi bigana ni menshi simfa kuyabona kandi na bene bashaka kwiga mvuga ati nta kundi niyo mbonye nyene kaniforome kamwe nkabana gakayi hari icyo nyene ngira nk'umuntu nk'umuntu yana kavuga ati umwana ari kwiga kajya kubona nkamaye nk'amakayi nkangahe ubundi umwana agakomeza kwiga ngo ku ishuri bigeze kumukubita ngo arasuzugura ngo aragenda akererewe ngiye narababwira ku ishuri nyine aho yiga kugenda aragenda umwana nyine arahaza arambwira banzana ntoya urupapuro ndiyitaba ngo maze kwitaba ndavuga ntariko iyo murebe ukuntu uyu mwana ameze aho turi harimo akagendo kuzava hari ngo agere ku ishuri biramuvuna kubera iki imbaraga ziwe nkeya yabyutse mu gitondo sinakubeshya ngo njye guhinga musige mu nzu kuko bamunzize ntabwo yaba yakigiyeyo siga mu byukije nubwo nakagaragaza intege nke tuntu twese dukora siga mu byukije namara kumubyutsa namubwira ati byuka ukarabe ujye kwiga hano akagenda akagera saa moya akagera saa mbiri maya n'igice saa mbiri ubundi akamutonganya ubwo nyine ubwo ngubwo haje kubabwira ati umve rero ngiye umwana uzi icyo mwamuhora rwose muzampe umwana wanjye ntabwo ari cyo wamugeze gutyo muzampe umwana wanjye kugira ngo muzamukubite nanjye ubwanjye kuva yavuka sinjya mushyiraho n'urwara si ubwo mukubise ahantu habi agapfa nazibandwa nzerekeza nuko umwana bamusabira uburenganzira gutyo ko nyine ubwo agiye ku ishuri nyine abana baramusuzugura bakamukuba na zeru hari ubutambutse ngakanyawe ngo dore ka kandi ubwo aba akandi nako ngo ariwe shango reka tugafate ngo ubundi ngo tukarebe ukuntu ngo kameze ngo dore ngo gahetse umwana bamurebe gute nyine bamurebe hano no mu gatuza nuko ubwo ngubwo nkatuza nkicekera umwana akaza akabimbwira ati iyo ubanyura aho wigenda icyakora uzagukora saza ubimbwire nuko ubona mu buzima busanzwe abaturage bamwakira gute abandi abamubona bamwakira gute muri sosiyete muri abaturage nyine abaduturanye pe ntago najya kubabeshyera nta kibazo wangira ku mwana wanjye kereka nyine abo hanze ku gasozi n'abo banyeshuri nanone nk'ubu ngubu imvura yagwa kuzamuka amaho aho ngaho bikamuvuna kugira ngo azagere ku muhanda yanamukiguye atarava ku ishuri ahubwo ni kwiruka nkaramwanya utuntu tw'utubari hirya iriya niho mpita njya kumutegera nkamuzana ngere gutya nkamumara kare telefone nawe kuze kubera iki hari igihe avuga ati jyewe baduha amasomo byananiye kwiga umwana akajya kuvumba itara ahandi ese urajya ko nta mafaranga dufite ngo tuzagura amatara urabona tuzabigenza gute telefone nyine ndemera ndayatanga hari igihe nyine naho ibyo byanga nabuze amafaranga nanjye nagize gute nkavuga ntaka umwana
kaza katuruza yaza katukoresha toroshi hari gihe muri rumuzimiraho ati mama ati koko timana yazaduhaya amatara n'ubu ngubu ko itoroshi rizimye mbanjiza kumurira itoroshi intuzi telefone noneho hamara kujya mana gakoni nakamwe ntatangira nkiga ejo bampaye amasomo arananira kubera ko ntabyanditse ninjoro nuko kibazo cyanjye none ikindi ufite ni iki inzu bana afite ne batandatu nanjye wa karindwi wa mbere nuri imfura ni wa wundi wambaye agapira gasa gutya nako imbyaro ya kabiri tundi rero turi hose ni dutoye ni ukuvuga ngo iyo nasohotse ngo ngende nshakishe icyo bari burye ntabwo turyo tukumuko nguko navuga tese ko nako nahingaga kako kwa umuse wa wanyu wagatwaye genza bigenza ahandi papa we yarapfuye hano hari nabagara ngo ntimufungwa ntimwafotore hari mu kwanjye ariko ntabwo hakiri mu kwanjye nahari imbere y'irembo imodoka nyine yazanye umurambi muvanye kure havamwe imodoka amafaranga yashize imodoka n'isanduku ko nyine umurima tutatu utanga ako fite nakanga kare hano ruguru ko nyine n'iki kibanza nuko nyine avuga ntese bakatse ubu ngubu kayina zubu n'intoya icyazana nibura nkabona inkuntera impunga nibura kayongera byonyine ko umwana umwe dore uyu umwana ni uryama hano niyo matra hinzo mu bayimo fashije kora ko yaryamaga bakacya nyene akaragurika nkanjya kuvuza buri munsi ubwo ngubwo hari nabandi baryamamo hano munsi basasa mu nyene mwibyo basasa mu ndi bakaryama undi nawe ararama mu cyumba hepfo undi nawe turaryamana nkwe tukaryama gutya nko mu bitaro abandi bakaryama bacurama kana fuka nyine nakundi buri imana izatubabara tuzabe ari zatufasha tugiye cyo twikorera numvaga ko nibura habonetse nk'abantu bantera impunga umwana wanjye akazakomeza kwiga amashuri akarangiza ikindi nacyo nuko nabona umuntu ntera impunga akanibura akanshyira ahantu hagaragara umwana akananirwa akanga kugira ko bikamunanira kugira ngo azajye ku ishuri kubera gukora ahantu habe tutoye nanone mu gihe bitabira biragaragara neza nibura nkasaba n'ubufasha bw'itara umwana akajya abona ukora arayiga ninjoro ufite telefone ku buryo bakenera kukuvugisha cyangwa no gusoma ikihe cyose mba nyifite nimero yayo 0 7 8 13 83 8 10 bariye kuyaha amazina nayanjye ongera uyavuge ndagushimiye wakurikiye Free Max TV nk'uko uyu muryango bivuga wagira icyo abarusha yabafashisha yaba abagiriye neza cyane kuko bari mu buzima bubi cyane kugeza ubwo abana bamwe barara bagerekeranye ku mifuka kubera ubushobozi buke bw'umuryango iyi ni Free Max TV njyewe ndi Ngabo Jules Jean Pasteur mugire ibihe byiza